ariko munyemerere mbanze nshimira Imana ko ari bashije kungeza hano ari nayo inkuya aho naringiza igihe ntababona namwe mutambona iyo mana rero yabikoze hatareho imbaraga z'umuntu wari we wese munyemerere mu yimpera amashimenshi Mboneyeho no gushimira buri wese wabashije gutera intambwe aza hano kuza kwishimana nanje ndetse n'umuryango wanje ababashije kugera hano abatahageze abansengeye abasuye umuryango ababahamagaye namwe bafashe umwanya muhagarika imirimo yanyu kugira ngo muze kuntegera hano ku kibuga ijambo ni rimwe Imana ibampere umugisha mwinshi uvandimwe chairman Maiko yabashije gufungurwa tubishimye mu Imana dushimye n'abantu bose babashe kuza hano ibi ni ibigaragaza ibyishimo twishimye mu mitima yacu baserukiye ubwoko bwose bwa Nairobi bakaza kwakira umuvandimwe ari n'umuyobozi wa mituality rero dushimye Imana yabikoze
gukora ceremony ntoya yo kumwakira asigaye tuze kubona umwanya twese wo kugira ngo tumusuhuze ndetse tuze gukomeza n'izindi za gahunda tugitangira nagira ngo nsabe madamu we watambuke ari umutwakirira mbere gahunda kizirihuta nta kibazo ariko masha tuza gusaba abantu kudafata umwanya munini cyane yes nabo begera umubyeyi Mwende na yubu ke mpe papa. Nye nyote, Rafari, Joyce, Rema. Rema. Musima. Yes. Yeah. So abantu bari muri mubira murebe no kamera principal iri hano mudakomeza kwica inyuma buri muntu ahagarara afotore ruhande rumwe murebe no Mama pastor.
munyemerere mfata uno mwanya mbashe kubashimira mu ijambo rigufi cyane kubera umwanya wo kuvuga uburambuye uracyahari ariko munyemerere mbanze nshimira Imana ko ari ibashije kungeza hano ari nayo inkuyaho naringiza igihe ntababona namwe mutambona iyo mana rero yabikoze hatareho imbaraga z'umuntu wari we wese munyemerere mu yimpera amashi menshi mboneyeho no gushimira buri wese wabashije gutera intambwe aza hano kuza kwishimana nanje ndetse n'umuryango wanje ababashije kugera hano abatahageze abansengeye abasuye umuryango ababahamagaye namwe bafashe umwanya muhagarika imirimo yanyu kugira ngo muze kuntegera hano ku kibuga ijambo ni rimwe Imana ibampere umugisha mwinshi nkiriwe mvuga umuntu wari we wese mpereye ku muryango wanje kuri madame kubana abaturanyi ababyeyi banje abashumba abayobozi nababonye ba mitorite hano nabonye abakuru b'imiryango nabonye ba mama nabonye ba papa nabonye abasore nabonye abakobwa urwego urimo rwose wowe wabashije kuza hano ngusabiye umugisha uva ku Mana ibindi rero nibishikira abahumeka nibyo twari turimo tuzavuga uburambuye bitari uyu munsi murakoze rero Imana ibaha umugisha mwinshi kumalizia nataka nishukuru rafiki yangu namuomba naweza kapita hapa mbele kidogo senior yeye ni rafiki yangu kabisa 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 amevisiti familia yangu na stoke yenye nimeacha yeye ndio mwenye ameongezea ingine stoke huko watoto wangu hawakukuliwa na njaa na kwa hapo mmoja nashukuru sana asante sana yanaitwa Dr. Zakari Rangi yeye ni mufizi mufizi ni wa familia yangu ya wafizi naomba kiongozi wa wafizi ampokee ako wapi Kamaru Mungu akubariki sana asante tuongee neno moja tu tunashukuru Mungu sana siku hii ya leo kwa kuruhusu rafiki yetu arudi hapa akiwa mzima tuliposikia ya kuwa wakati ametembelea upande hiyo ingine maneno ikageuka ikakuwa namna hiyo wote ndani ya mioyo yetu tuliguswa sana na wakati tumesikia ya kuwa Mungu amemuonekania ameweza kutoka na akuhuru pia tulishukuru sana kwa hivyo yetu sisi ni kumshukuru Mungu kwa hiyo kazi nzuri ambayo ameweza kuifanya kumruhusu rafiki yetu aweze kurudi hapa akiwa mzima. Asante sana. Asante sana. Barikiwa sana. Asante. Nagira ngo dusoze kino gikorwa kubera ko ibirori bigiye gukomereza ara muri ha dushima Imana yabikoze kuba kolege wacu muvandimwe chairman Maiko yabashe gufungurwa tubishimye mu Imana. Dushimye nabantu bose babashe kuza hano ibi ni bigaragaza ibyishimo twishimye mu mitima yacu baserukiye ubwoko bwose bwa Nairobi bakaza kwakira umuvandimwe ari n'umuyobozi wa mituality rero dushimye Imana yabikoze byinshi tuzabivuga kandi dusaba n'Imana dusaba na nuko nabandi bose Imana yazabafasha bagafungura murakoze rero twasubira iyo twa mu byicara sa murakoze
kubera ko amasaha yadusize kandi ibirori ndetse n'amashimwe yaraza gukomereza ara kwitorero havese reka nsaba umubyeyi baseramone adusabira umugisha twese mbere yuko dukomeza tuja hari amarakoze ariko twese nagira ngo duce bugufi kwakira isengesho ry'umubyeyi adusabira umugisha dukomeza mana turagushima mana turaguhimbaje dushimye imbaraga zawe ugira n'ubushobozi ugira dushimye kuko turiho ku bwawe tutariho ku bwacu dushimye kuko ari wuzu dushiramo imbaraga dushimye kuko turi kuri uno munsi tubonanye n'umuvandimwe imbaraga zawe zirakomeye mana kandi uzugira neza mu bihe byose ineza yawe izatwomaho mu bihe byose kuko tugendana nawe mu maraso yacu kuko ni wowe data ubana natwe mu bihe byose turagushimiye data kuko uyu munsi ushikije kuri uno munsi tukaba tubonanye na chamani wacu kuri uno munsi wa none dufite ibyishimo ni neza dushobora kukubwira mana kuko uhoraho iteka ryose ngaho bana natwe kandi dufashe dusabiye abantu bose bageza hano bahereza imigisha turabasabiye mana kuko ari wowe ushobora byose ubuntu nibambe bikomoka muri wewe mana kuko ijambo ryawe rirera kandi ijambo rirakomeye ngo ryaremye ijuru n'isi kuko tubivuze turiho ku bwawe mana tugiye gusubirayo twerekeza mu mago data ubane natwe udushorere kuko Dawudi yaranditse aravuga ngo ni wowe shimbo yacu tugenderaho ni wowe inkoni yawe tuza tugenderaho mana kuko uri imana ikomeye uri imana ifite imbaraga n'ubushobozi turi kumwe nawe muri kano kanya turasabye kugira tugiye kurira mu mamodoka yakozwe n'abana b'abantu ariko ni wowe dereva mana ngwino ubane natwe kuri uno munsi turakwinginze kugira ngo tubashishe kandi turakwingize kugira ngo tugenderere udufashe kubwo ubuntu n'imbaraga zawe ugira kubwo gushaka kwawe Yesu amena abantu twakomereza ari mu modokari twajemo ari hepfo ari hepfo mu modokari kugira ngo ataza kudusiga